Dore abasobanuzi beza barenze gusa batavugwa cyane. Uyu ni Fred Cyamamare, arabikora neza, abikora neza rwose, ijambo ku rindi, filime ze ntabwo wazimira. Uyu ni Siniya ku Ifarashi, nawe ararenze cyane, ijambo ku rindi, gusa benshi baramwanga, ntabwo bamukunda, ntabwo bamwiyumvamo, gusa ararenze, ni ijambo ku rindi, abamuzi turamuzi. Uyu ni Didiye, Didiye umusobanuzi mwiza urenze kandi cyane. Ijambo ku rindi, nawe ni uko nguko, benshi bamwita Mutwe, gusa umutwe we ni nk'uw'abandi, ntacyo utwaye. Uyu ni Lead Creator, ijambo kuri ni umusobanuzi mwiza urenze cyane, gusa utumvwa na benshi, udahabwa agaciro na benshi, gusa abamuzi baramuzi, ijambo kuri nta filime ntareba. Uyu we nawe uramuzi, sinzi niba umuzi, niba waramubona, gusa ni Yakuza Mazi Magari, mushuti wa bose, ararenze ijambo ku rindi, gusa bategura n'ikindi cyegeranyo kirenze cy'abasobanuzi b'aba legend. Njye ndi Zadadani.